Irani hari impamvu ikeneye ibihugu biyifasha cyane mu bijyanye n'amamisiri by'umwihariko ama long range missiles. Irani umwanzi wayo ntabwo begeranye. Hagati ya Irani na Isiraheli harimo miles zirenga 1,000,000. Ngirometero hafi cy'5 gutyo. Yego, cy'6. Urumva? Rero ahantu hari birometero bingana gutyo kuharasa ni misiri. Ugiye kuvuga ngo ndazana ingabo twegeranye ubwabyo ni iyindi ntambara. Hari n'ibihugu bitaguha inzira. Niyo bigo. Ehe, ariko ugize amahirwe uko nabagutiza inzira, misile sava, indege sava, kuvuga ngo Irani na Isiraheli barwanye, ni ukurwanira mwabiriya bihugu baturanye, ubundi ibindi bikaba ibitero bya kure, ni drone, ni misile. Drone rero kuko bameze neza, misile bari bakeneye ababafasha. Kandi mu bahagaze neza, harimo Korea ya Ruguru, harimo Abarusiya. Abo ngabo rero baba bari hafi yabo, baba bagomba kubitaho. Bakavuga ko ubutegetsi bwa Isiraheli bwarahiye cyangwa se buhiga ko buzashyira hasi Siriya niramuka ihirahiye cyangwa se ikinishije ku kwivanga mu ntambara kubera iki baburira Siriya. Ingabo za Isiraheli zisanzwe yo bahanganye Siriya kandi zirwanya ubutegetsi bwa Bashar al-Assad. Ikirenze kuba ziri hari ingabo za Isiraheli, ejo bundi ibitero bya Isiraheli byatumye Irani barasaho byagabwe muri Siriya. Yego. Hafi na Damasco ahari ambasade ya Irani. Isiraheli yakomeje kwikanga rero ko na Siriya ikomeza nayo yazapanga ibyo kwihorera. Waba utekereza kubaka inzu nziza I Kigali cyangwa ahandi mu Rwanda? Abantu benshi bari mu nzu mbi cyangwa baracyakodesha kuko batamenye ko hari abahanga babafasha kubaka kandi mu buryo buhendutse. Aba nkubwira ni Gema Engineering Services Company Limited. Batanga serivisi zirimo gukora pura z'inzu, bagushakira ibyangombwa byo kubaka, bubaka inzu z'ubwoko bwose, batanga ubujyanama mu myubakire, batanga ubujyanama mu kugura ibibanza. Wanamenya ko iyo mugiranye amasezerano ko bazakubakira bakanagushakira ibyangombwa ugabanyirizwa 50%. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788 77 46 87. Tubahaye ikaze nanone kuri Nkuye mu Ruge Eve Official, umuyoboro tuganiraho amakuru ya politike mpuzamahanga. Nge ndi Rukundo Xeva Eve, nawe umeze neza? Cyane, ndashima Imana. Turakomeza ya gahunda yo gutembereza abantu isi turi amakuru agezweho yadusesengurira. Tujye mu burasirazuba bwo hagati, aho Abarabu cyangwa se Arab League bwo nk'umuryango w'ibihugu by'Abarabu bafite inama karondora ku munsi w'ejo, bagomba kureberamo hamwe ingingo zijya gukoresha tu. Ingingo ya mbere ni ukurebera hamwe ko umwe muri bo Irani ari kwitwara mu bitero ari kugaba ku mwanzi wabo Isiraheli, no kureba ku ruhande Amerika ihagazeho mu guha Palestina ubunyamuryango bwuzuye mu muryango w'abibumbye ndetse n'ibindi bijyanye n'ibyo ngibyo. Iyi nama Ive ifite icyo iza guhindura kubiri kuba? Bishobora kutaba ibyako kanya kuri Amerika, ariko bishobora kuba ibyako kanya kuri Isiraheli. Ntabwo ndabitandukanya gute. Amerika izi icyo bisobanuye gufatira veto, gukoresha veto yayo mu gutuma Palestine idatorwa nk'umunyamuryango cyangwa itakirwa nk'umunyamuryango uhoraho wa Loni. Amerika izi icyo bisobanuye. Muri uko kukimenya iranagitambamira ibishaka. Ariko igituma uvuga ngo ushobora kutagira ingaruka z'ako kanya kuri Amerika, ni uko Amerika muri ibi bihugu by'abara bifite amabambari. Yego. Ifitemo ibihugu isa nk'ihatse cyangwa se itwaye mu buryo bwayo. Ibyo kandi nabyo biri muri Arab League. Yego. Ariko iyo bigeze kuri Isiraheli usanga n'ibiyihanganira gake ari ukubera Amerika. Horera ingaruka zirashoboka mu buryo buri directe kuri Isiraheli. Wavuze ibintu nka bitatu inama izigaho, ni ukureba full membership ya Palestine na veto ya Amerika against iyo membership. Hari ukureba ibitero bya Isiraheli bikomeza muri Palestine ndetse na Isiraheli na Irani. Igituma mvuga ngo kuri Isiraheli hari ibishobora kuhita biba byako kanya cyangwa se dushobora gutegereza, hari kugenda hagaragara ibintu byinshi muri iriya ntambara abantu batari barabonye. Nibwo hashize iminsi hagaragaye imibiri irenga 280 na y'abantu Isiraheli yashyinguye mu byobo rusange mu bice bya Khan Yunis muri Palestine.
Icyo rero ni kimwe mu bintu navuga ngo binini cyane mu byaranze iyi ntambara ya Israheli na Palestine nabo bareba. Ikindi Israheli iri kwagurira intambara mu bice bya Rafa byegera Misiri. Ego abantu bafite impungenge ko bishobora kuza kuvamo ikindi kintu kibi. Mu gihe ibyo bitarabwo n'inkarizime kuri buri kimwe muri ibyo baruzanye baracyibuka cyane ibitero bya Irani na Israheli ejo bundi. Impande zombi zikomanze mu gatuza ziterega ibitero byanyu ntacyo byakoze. Ariko twibutse abantu ko igitero cya Irani kuri Israheli no muri iyi ntambara y'Uburusiya na Ukraine nta gitero na kimwe Uburusiya buragaba cy'uburemere nka buriya. Kire cya Irani kuri Israheli nta na kimwe. Igitero kirimo drone na misile birenga 300. Nta gitero na kimwe mu mateka ya Israheli irakoreshaho imbaraga nyinshi mu kuzibukira nkuko yakoze kwakiriye. Sibyo? None aho kibera igitero gikaze ukuyeho iyi mitwe isanzwe iri mu kitwa Axis of Resistance iterwa inkunga na Iran, ndavuga Hezbollah, ndavuga Abahuti, ndavuga Hamas, ndavuga Islamic Jihadist n'indi. Nta gihugu kindi cyaherukaga azi igihugu kugaba igitero kuri Israheli nyuma ya Barack Hussein ya Saddam Hussein mu 1991. Biriya rero ni ibintu byabaye nk'ikintu gishya cyane mu isi y'Abarabu bataherukaga ibyo bintu kuko buriya atagira ugira ngo ndibeshye 2006 ntabwo Israheli Libani ntiyemera ko yarwanye na Israheli. Israheli yarwanaga na Hezbollah. Nta bandi rero nuko nguko bimeze. Ibyo rero nabyo bakaza kubiganiraho babarese ejo habayeho escalation bizagenda gute. Hari abasanga biriya bitero byaragabanyije ibyago byinshi by'uko intambara yakwaguka. Yariritse Israheli ko muri karitsiye harimo umusazi mushya. Abandi bagasanga Irani yarakomye rutendere ahazazi zahirengera. Aba rero muri ino nama bagomba kuza kuba babireba kandi harimo abanzi benshi ba Israheli. Ariko simbona bagira icyo bakora gifatika kuri Amerika byako kanya cyo kuza bashobora kugira uburyo bavuga ati turahana Israheli bijyanye na peteroli. Bagateganya ngo mu bihe bizaza se ntihabaho escalation intambara tuzitwara gute. Ariko nta bindi birenze ibyo ngibyo mbona. Ni umunsi wa 200 intambara itangiye nyuma yuko nyine Irani nako Hamas yagabye igitero kuri Israheli. Ubundi 200 so ntiwarenze kuko intambara yatangiye kuri 7 kwa 10. 200 yararenze ko yarenzeho mike. Ubundi bihugu by'Abarabu byo tugiye kuri nka summary gato cyo gihe byitwaye bite byatengushye Palestina byaratinye byareruye byakoresheje byitwaye bite mbese byagenze biguru ntege mu kugira igisubizo cya gisirikare. Ariko mu nzira za diplomasi byaragerageje ngo byamaganye Israheli bimwe byanacanye umubano nayo habaye byinshi rwose muri uwo mujyi. Hanyuma watubwiye iki inama ishobora gukora kuri ku bihugu bwabyo. Ariko mu ngingo z'inama harimo no kureba ngo kuba Amerika ikomeje kubangamira cyangwa gutambamira umwanzuro wo kuba Palestine yahabwa ubunyamuryango bwuzuye. Iyi nama ibyo baza gukoramo birahindura iki kuri posisiyo ya Amerika ko ibirimo ibihugu by'ibifatanya bikorwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika harimo Arabia Saudite, harimo Qatar, harimo Misiri, harimo ibihugu byinshi hariya byifata, harimo Jordania. Ibihugu byose bifatanya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Biba binashoboka cyane ko ibyo bihugu ari byo byajya gupushinga nyine kubwira Amerika bati aho ibihe bigeze birakenewe ko mwakira Palestine ikaba igihugu noneho Israheli ikarekera kwa konkalinga no kuhigarurira. Ariko impungenge ubona ko Amerika umugambi w'abazayonisiti irawuzi. Yego. Keretse bibaye kwiteranya nabo cyangwa bakaba atari bo bakiyoboye nk'uko isi ibibona. Bo buriya na Palestine ni nto kurenzaho bashaka. Iyo mvuga abazayonisiti batandukanye burerekana Israheli by'ubutaka n'abaturage. Yego. Abaturage bahariya ntabwo banga abanya Palestine. Aba ari ikibazo cy'abandi. Ndetse bakubeshye ko abayahudi banga abanya Palestine. Kandi hano bemeye guhara abana babo kuko ibitero byo ku itariki 7 z'ukwa 10 bikiba
harimo abantu bashimotiwe abantu hagati aho kugira ngo babana badusubize basi igihe gikomeza kugira ibyago nk'ibi numwe baretse banze muhashya umwanzu umuntu nakure ku muntu we ntago yanga umwanzu harimo abantu baba bareba bafite ibikomere nyine nawe uri umuntu wagize ibikomere bakomerekejwe ntabwo umubwira ngo agire imitekerereze iri reaction imitekerereze iba ari amaranga mutima no kureba ibyako kanya ariko ntabwo abanyayisiraheli benshi banga barabitozwa barabyigishwa ariko ntabwo banga abanyapalestine aba ari ikibazo cy'ababayoboye nyine kandi ababayoboye nibo bakozi b'abazayonisti nibo bumva filozofiya ya zayonisme kurenza abo ngabo basanzwe ariko niba nibuka neza hari umwe wayoboza kumwe muri Amerika niba ari Blinken niba ari President Simbizi ariko ugize uvuga ko akuba Palestine abagiye gushaka gutanga umuti mbere na mbere bye ntawe bivuze muri Amerika yego ari ababiteke babivuga ariko babimeze nko gutera ibuye mu gihuru cyangwa se kushuka isi ati ya manipulation irakora cyane muri politiki mpuzamahanga none se wavuga ngo wabivuze nimba wabivuze uri umuyobozi ukomeye minisitiri wanyu n'amahanga cyangwa se former president ariko ije igihugu cyari kigatora muri Loni kibyanga kibyuvuga kubona ari igisubizo biba biri aba ari ugushuka ababikeneye ngo bamenye bati biraje Amerika niyo ya mbere ituma Palestine itaba igihugu cyemewe na Loni Amerika niteje Palestine amakuba yose kuri baba bafite ko gusa bavugaga bari muri Arab League harimo abafite imbaraga cyangwa Amerika ibona nk'inyungu za hatari ku buryo yahara iyo migambi y'abazoniste ikemera ko Palestine ibaho cyangwa n'inyungu ntuzitagira aho harabibona inyungu ndetse cyane Qatar Amerika yatunga ibirindiro bya gisirikare na abafatanyabikorwa bakomeye cyane mu bijyanye n'ubukungu ariko si abantu bategeka Amerika Arabia Saudite na abafatanyabikorwa ba Amerika bakomeye bafatanya mu bucuruzi by'umwihariko ibikomoka kuri peteroli ariko Arabia Saudite ikagenda irwana intambara yo kwigenga mbere Amerika yabashobozaga ko bahoraga bikanga Irani ariko ubu umubano wa Irani na Arabia Saudite usa nk'uri kuzuka Arabia Saudite yo ntabwo ikozwe ibya Isiraheli no kugendera mu mutaka wa Amerika none irimo iranacudika cyane n'Uburusiya abo rero ni abantu bagenda bagira ingufu ubwo twanze kuvugana za Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu twanze kuvuga Turukiya nanu bagenda bagira ingufu ku rwego Amerika ishobora kubareba ikavuga ngo uko ibintu bikomeza aba bantu nzabatakaza kandi nimbatakaza nzaba ntakaje akarere kose hanyuma tunyarukire muri Isiraheli nayo izakorerwa inama Isiraheli yavuze ko nk'uko dusanga muri The Times of Israel bavuze ko Syria niramuka yinjiye mu ntambara cyangwa se ikagira amakaboko ubutegetsi bwabo zahuha nk'umuyaga nyamuna nayibonye mu bitangazamakuru bitandukanye byo muri Isiraheli barakotinga cyangwa baravuga umwe mu badiplomate bo muri Amerika ariko ngo wabasabye kuba anonymous kubera ko adakwiriye kuba agaragara mu itangazamakuru cyangwa agira ibyo avuga bakavuga ko ubutegetsi bwa Isiraheli bwarahiye cyangwa se buhiga ko buzashyira hasi Syria niramuka ihirahiye cyangwa se ikinishije ku kwivanga mu ntambara kubera iki baburira Syria ingabo za Isiraheli zisanzwe yo bahanganye siyo kandi zirwanya ubutegetsi bwa Bashar al-Assad ikirenze kuba ziri hari ingabo za Isiraheli ejo bundi ibitero bya Isiraheli byatumye Irani barasaho byagabwe muri Syria hafi na Damasco ahari ambasade ya Irani Isiraheli yakomeje kwikanga rero ko na Syria ikomeza nayo yazapanga ibyo kwihorera ariko ubundi Syria yakaba yarinjiye muri no ntambara na kari bya Hamas bigitangira kuko Syria ni umwanzi wa Isiraheli bikomeye cyane buriya turiya duce twa Golan Heights na misozi ego Syria rwose biba ihafata nk'ahantu hakabaye ari ahayo cyangwa Libani n'ubundi hari aho ariko basa urumva Isiraheli ihatwaye by'agatuza ntibabanyurwa habaye iki kugira ngo Syria bitarivanga muri no ntambara byabaye amawayiza ya Barusiya ndetse na Arabia Saudite Urusiya ni igihugu nubwo kitemera imikorere ya Benjamin Netanyahu ariko kigifitanye umubano na Isiraheli uri diplomatique
Uburusiya ni igihugu gifite ijambo cyangwa se cyagize uruhare mu iremwa rya Isiraheli. Yego. Cyagize uruhare. N'abantu rero badashaka gufata iya mbere mu gusenya Isiraheli. Niyo mpamvu babigenda mu gake mu bibazo Isiraheli igirana n'abandi. Ibyo byanabayeho Arabia Saudite bose bagenda babuza Siriya bayisaba kugenda gake. Nk'ubundi ibyo byakabaye byarabaye impungengero ziri hariya. Siriya niramuka yinjiye mu kurwana na Isiraheli. Uzamenye ko atari icyemezo cya Siriya. Ari icyemezo cy'ibihugu byose by'Abarabu. Ariko ubwo ntibikora uko n'ubundi kuva biriya byaba intambara ya Isiraheli na Palestine yatangira, abarusiya bagiye bagabanya ingufu bashyira mu bice byo mu majyepfo ya Siriya. Nibyo byerekeza Golan Heights kugira ngo bitavaho batanga sapoti mu kuzonga Isiraheli kuko yari ihanganye n'ibitero bindi bikomeye biva mu majyaruguru yayo biva muri Libani. Hanyuma se ubundi ako gatuza turetse abayibwiye ati wihubuka Siriya Basare ari Assad yari afite we umugambi cyangwa se agirana umujinya n'abanyayisiraheli ku buryo guhita avuga ati katu. Bafitanye ibibazo kuko kuva muri 2011 bashaka guhirika ubutegetsi bwe Isiraheli biri inyuma. Uretse Isiraheli Abongereza barimo, Abanyamerika barimo, mbega ka gatsiko k'ibihugu byo mu burengerazuba bwisongera inshuti yabo Isiraheli bose basa nk'abari kumwe muri uwo mugambi. Ariko mu kuba kumwe muri uwo mugambi Uburusiya bwagerageje kuba kuri Bashar al-Assad bwo na Iran. Niyo mpamvu ari n'abantu bashobora kumugiraho ijambo bati buretse ibi biduhariye. Wowe wishe tagatuza ntabwo ufite kanini nkatwe. Reka mbe nkoresheje ijambo ngo ryasubiwemo ko ndakeka ushobora kuba yabuze ko no kwisuramo hari abantu bashyashya. Ubundi Uburusiya ko tuzi ko budakorana n'uburengerazuba hanyuma bukaba ariko bunakorana na Isiraheli, bukina ikarita bute mu iyi minsi kugira ngo intambara ya diplomasi ukunirwanwa ushobora gutunga inshuti nyanshuti nizo n'ubwo Bushinwa niyo Irani ushobora no gutunga inshuti muhahirana nibwo Buhinde nizo Turukiya. Izo nshuti muhahirana gusa ntabwo abari n'umwanzi muhahirana tugasiga tubanasa nka cya kirahure cy'amazi. Ubushuti nibwo bwinshi, urwango nirwo rwinshi, ariko sitiri hakaba hari aho muhurira. Noneho hari n'uba ari umwanzi ruharwa. Uburusiya rero bukina politike gutyo, bazi ibyo bintu byose. Hari ibihugu bazi neza ko nta mwanzi wabutera aturutse iyo. Iyo ni Koreya ya Ruguru, ubwo ni Ubushinwa. Iyo ni Irani, iyo ni Belarusi, iyo ni Siriya. Hari ibindi bihugu by'inshuti ariko budashyiraho akadomo ngo byararangiye, bisaba guhora bubaka. Birimo Ubuhinde n'ibibindi babanye muri BRICS. Hakaba ibindi bihugu bikeneye Uburusiya nabo babukeneranye ko bidafite agatuza. Ntabwo ntawabikoresha atera Uburusiya ntibifite ubwo bushobozi. Ariko nanone nabyo ntabwo Uburusiya muri ya gahunda yo kwagura imbago n'imbaraga kinini buhabona ntabwo bwangu byangu Uburusiya. Wevuge ngo umunyembaraga n'uriya niwe tuyoboka Uburusiya turabureka. Iyo politike y'Uburusiya ubona kisa nk'ivanguye. Babana n'abantu mu byiciro, niyo mpamvu babana na Isiraheli bakanabana na Irani bakaba inshuti na Irani cyane, ariko ntibanacane n'umubano na Isiraheli. Tuva kuri iyo ngingo yari yizanye mo ariko nayo gatoya, dufite ibihugu icyenda bigira imbaraga intwaro za kirimbuzi mu buryo buzwi binazanye amasezerano. Tumaze kubona ko Koreya ya Ruguru, Ubushinwa ndetse na Irani nubwo itayitarimo, ariko zatu ibyo bibiri rero byo biri ku Burusiya. Hari n'ibihugu bibiri bikomeye cyane harimo Ubuhinde na Pakistani bufite intwaro nyinshi biranakora mu gisirikare. Hari abantu bashobora kuba batazi ibyo bihagaze, biba biri kuri Amerika, biri ku Burusiya, ubundi byo bibahe Irani na Pakistani. Irani iba ku Burusiya. Ubuhinde na Pakistani. Ubuhinde bubana n'ibyo bihugu byose. Bubana n'ibi bihugu byose. Ariko bijyanye no kuvuka kwa BRICS, Ubuhinde igice kinini buri kuri Burusiya. No mu bihugu Burusiya bwabonyemo amasoko ino ntambara itangiye harimo Ubuhinde. Rero Ubuhinde ntabwo ari igihugu wavuga ngo Burusiya burakikanga, Burusiya bufite impungenge, bufite ubwoba kubera Ubuhinde.
ariko nanone igihugu cya mbere Amerika yagerageje kuvana muri BRICS n'ubu ihora igerageza no Buhinde babwereka ko hari ahantu abashinwa bafite influence n'Urusiya buri kugenda burushaho kwagira influence ko bishobora kuzatuma bo bataguka naho nyine ntabwo ari igihugu wavuga ngo ijana ku ijana bwacya cyatabaye Urusiya butewe byagira gutya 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 oya haracyarimo akantu ku Buhinde ariko bavuga ko ari hari ya buhengamiye Pakistan yo iri kuri Syria byo birotomatike iri kuri Palestine yo birotomatike rwose no Pakistan yo ni igihugu kitumvikana no Buhinde nicyo nangiye kwibaza ni igihugu kitumvikana no Buhinde ariko araho bigera Ubuhinde bukumvikana na Israheli kuko mu Buhinde habaye abayahudi benshi buriye naho habaye abayahudi no mu Buhinde habamo abayahudi abayahudi baragiye mitaga myinshi yise byarenga ibyo Ubuhinde bwamaze igihe kinini nabo bari pro ya Amerika cyane bavuga nabongereza bavuga ko ariko bari gusohoka ibyo rero bihita bibahuza na Isiraheli ariko muri no ntambara banenze ibitero bya Isiraheli nubwo batashyizemo ingufu hanyuma umunsi weje ntabwo rusanzwe muri Iran kuko barafite n'umunsi mukuru wo kwizihiza ikigobe cya Paris yego ikigobe cy'ambere kinini ku isi bamaze imyaka 10 baba uwo munsi arashyizeho umukuru wa basirikare witwa gute harya abantu ba Iran revolutionary guard niwe wari umushyitsi mukuru ariko ngo yavuze n'ijambo cyangwa se mu ijambo rya president Raisi avuga ko ngo guhana cyitero bagabye kuri Israheli ngo byagaruye ngo ubumwe mu gihugu national unity ibyo bintu leta yari bikeneye cyane hari hashize igihe kinini Iran iraswaho ikaraswaho ibikorwa bimwe bikangizwa ariko ikaryumaho azifu nta kintu cyabaye hariya muri Isfahan muri Tanz n'ahatandukanye hagiye hagabwa ibitero bagakeka Isiraheli ariko kiri ntihagira igikorwa kuri Isiraheli rero kiragiye bagifashe nk'igikorwa cyo kugabura akanyabugabo cyo kwerekana bati kwinyara mu isonga natwe burya twagira ibyo tugira ntabwo turano no kujya dukubitwa dupfukamye nk'abantu hanyuma hari indi nkuru ivuga ko ngo icyariye cyiza cyangwa se ibyo Isiraheli irimo ndetse na Amerika ngo byabaye ku rundi ruhande ngo impamvu ifatika ikomeza ubushinwa mu bana b'ubushinwa na Iran n'uburusiya aba bamaze iminsi bakoze alliance bakoze ihuriro ndetse rwose rinajya kurerika vuga ko rizajya rifatanya mu bya gisirikare nuko basangiye umwanzi ariko si icyo gusa ubona ko batagize ubumwe ibi bihugu bazazenguruka hasengwa kimwe n'ikindi rero kwihuza kwabo niho kuvuga ngo reka dushyire imbaraga hamwe niho kuvuga ngo reka twirinde kandi turindane niho kuvuga ngo havuye mu umwe twashira hari mu gitekerezo cy'umunya Iran mu expert twa Alua yavuze ngo ibyo uburengerazuba bise Westerns ari gukora muri Gaza ngo bigaragaza ngo true face of Western civilization ati barabo bagenzi bacu muri kuyoboka ubushuti na Amerika ubushuti n'Abongereza ati bira bintu byabo nta bumuntu burimo abantu bafite imyumvire bazatsindagarura bya bihugu za Qatar za Misiri za bafata nkaho zayobye Brian Washington ntabwo ari iby'akanya gato nge nemera ko igihugu nka Amerika gikomeye uko Amerika ikomeye ntabwo ari igihugu basenya within a brink of fire ntabwo ari ibintu bifata icyumweru ntabwo ari ibintu bifata imyaka 10 si n'imyaka 50 ariko gake gake uko kizagenda gitakaza credibility kuko bimwe mu makosa ya mbere Amerika ikoze muri ino myaka nakita 20 ishize 24 no kugabanya igitinyiro cya Amerika no kwicisha amazi nkoresha iyo mvugo yashoyemutse mu ntambara nyinshi tigeze itsinda zayiremeye urwango ariko nanone zituma igitinyiro kigabanyuka ku rwego hari ibihugu byakabaye bitinya bitakiri kwitinya ibyo rero birakomereza muri izi ntambara iyo ibintu bimeze gutya abantu batangira rero kutinyuka no kukwimadira umwari gukorana batangira kugira amasoko bakwima ibintu bitangira kugenda biba bibi ku rwego bavuga ngo mu bihe biri imbere bashobora kuzagira kwicuza ibyemezo bafashe mu myaka ishize Iran rero imaze gushyira hanze izindi ntwaro nshya zifitanye isano na n'intwaro abarusi ari gukoresha muri Ukraine kandi gatanga umusaruro nko Forbes akadomo ko bitangaza ariko no gushinja Iran ko cyangwa se Uburusiya ko
bwa bwa izo mu nyubakire yayo cyangwa se niba ariyo yakopeye sinzi ko bimeze buriya ibi bihugu hari uburyo bisige bikora intwaro zisa nk'izimeze kimwe nta sinkubeshya urushya burakomeye mu buryo bw'igisirikare ariko mu bijyanye na drone nta kintu Iran ifite cyo kujya kwigira ku Barusiya buriya Barusiya barabarusha muri misile n'ubushinwa bwitwa ngo burakomeye buherutse gukora izitwa sunflowers zimeze nk'izi za Iran urumva kare zimutse ejo bundi zitwa bitiriye ngo nibihagaye urumva Turukiya nayo nti mu bihugu biri muri aka gatsiko ka mu burengerazuba bikomeye mu bijyanye n'igisirikare niri mu bafite drone nziza kamikaze itunga n'izindi zitwa Azab drones ego izo zose ntabwo ziba zirenze za Iran ahubwo dushobora kuba yazimuritse forme yenda kumera nkazo ariko zuravuga ngo bari gufata izo bari z'abarusiya bakoresha muri Ukraine muz'abarusiya bafite zizwi zikoreshwa muri Ukraine nyinshi nizikomoka muri Iran yego ni Shahed suicide drones ni kamikaze na hindi ndayibagiwe bitwa Lancet urumva rero inyinshi ziba ziva hariya rwose nta kintu kinini wavuga ngo Iran ikeneye kwigira ku Rusiya mu bijyanye na drone nabo bameze neza barihagije cyo koza mu bijyanye na misile atirari indege z'intambara by'umweriko Skoy buriya abantu bivugira 25 kuko ariyo babonye igoma Skoy harimo nyinshi cyane nyinshi cyane rwose bo barazifite kandi zishobora gukora akazi gakomeye ibiro ntamakuru bya Tasmini ni by'abanya Iran bikorana hafi na Islamic Revolutionary Guard Corps byavuze ko ngo ari umushinga izingabo zikoreye nkuko zitangaza ariko bakatabye ubundi izingabo zigira zitandukanye n'iz'igihugu nizo z'igihugu iyo uvuga ngo Islamic Revolutionary Guards niki ni zo ngabo z'igihugu tugakora no hanze se tugakora no hanze y'igihugu oya kuvuga icyo ni ikinyamakuru ibyo biro kivuga ngo bakoranye ni bakorana bya hafi no guhererekanya amakuru ariko no hanze ya Iran zirahakorera muri Siria muri Iraq muri Libani muri hano haba abahuti muri Yemen na hanze Reka dusoreze kuri tukigufatanye mu gukora intwaro Iran yamaze kwemeza ko burya ngo kuva 2015 yakoranaga bya hafi na Korea mu kujyanye no gukora ama ballistic missiles ngo Korea ibafashe cyane gutanya ikoranabuhanga Korea ya ruguru yego ibarabarusha ku buryo baza kubafasha abari ukunganirana ariko Korea bahagaze neza cyane mu bijyanye n'intwaro Iran hari impamvu ikeneye ibihugu biyifasha cyane mu bijyanye n'amamisile by'umwihariko ama long range missiles. Iran umwanzi wayo ntabwo begeranye. Hagati ya Iran na Isiraheli harimo miles zirenga 1,000. Ngirometro gahafi cy'5 gutyo. Yego, cy'6. Urumva? Rero ahantu hari birometro bingana gutyo kuharasa ni missile. Ugiye kuvuga ngo ndazana ingabo twegeranye ubwabyo ni iyindi ntambara. Hari n'ibigo bitaguha inzira. Niyo bigo. Ariko ugize amahirwe uko nabagutiza inzira misile sava indege sava kuvuga ngo Iran na Isiraheli barwanye ni ukurwanira mwabiriya bihugu baturanye ubundi ibindi bikaba ibitero bya kure ni drone ni misile drone rero kuko bameze neza misile bari bakeneye ababafasha kandi mu bahagaze neza harimo Korea ya ruguru harimo Abarusiya abo ngabo rero baba bari hafi yabo baba bagomba kubitaho Yves dusoze twasoza ariko ubwo tukabwira abantu ko muri Amerika kuva mu kwezi kwa 4 ku itariki 18 kugera none abantu barenga 900 b'abanyeshuri mu makaminuza atandukanye bamaze gutabwa muri yombi bazira kwamagana ibitero bya Isiraheli muri Palestine bakagenda babifata nkaho rero ari ibintu nyine Amerika yarangayemo ikabite inabitera inkunga bakifuza ko Amerika yagira ikintu ikora gitandukanye nuko isanzwe yitwara ubwo ikintu kamenya ko umuyobozi wa Islamic Revolution Guards Corps IRGC zinizo ngabo za Iran bamwita Admiral Reza Tangsile aba yavuze yuko rero Iran rwose ngo ifite umugambi uteguye neza
wo kuzana amahoro umutekano nituze mu kigobe cy'abaperse ndetse ngibyo bigakomeza bikagira muri Hormuz. Ibi akaba yabitangaje ubwo yaganiraga n'abanyamakuru by'umwihariko ku munsi wahariwe cya kigobe cya Perse. Nibyo ngibyo akaba yavuze yuko uyu munsi ari isabukuru ijana 17 kiriya kigobe mu gihe cyari gifitwe na Portugal. Ukwigenga rero kikaba uku kwigenga kukaba kugomba kuzakomeza. Abantu bashaka kwibaza ngo kuki iki kigobe Irani ikifata nk'ikintu gikaze cyane kuri bo. Irani ifiteho icyo nakita nk'ukuntu ugira access ku mazi kwa umwaro wa kilometero zisaga 1,775 n'ahantu hari hari rero ukumva ko Irani bihafata nk'ahantu hayo kandi igomba kwitaho. Byo mbabwiye ndabikesha Press TV R nayo ni televiziyo yo muri Irani. Dushimira twabanye rero yego bakoze cyane abo twabanye.